Naho ubundi ntabwo nagutereranye. Usanze rero nanjye burya ndi ku mafunguro ya saa sita. Ntabwo nari nagutereranye, ni ukuri kw'Imana. Mwayo mumeze mute saa kugiriye? Ay, twari turi aho, biri aho nyine. Mwari muri aho mumeze neza? Ni ibisanzwe, ese izi ni no corona wenyine. Yesu! Nabaye igikoma gusa. Imana bakibaho. Kimeze nk'ikiryoshye nk'icyo gikoma. Reka da, naga. Wiki? Agapaka. Ati mwana kwaje kunsaka. Reka ndetse unaho gake. W'igisambo koko. Nicyo nigenda kabisa. Roma. Ese rwaka. Ko ugiye Genda. igisambo. Ate wajuje kunsaba uri wanjye. Ese nimura gusa ntabwo mwakira. Uzi yuko hano rwaka abantu bose twiriwe nyine. Se kuri kuvuga nabi? Ese mutansura mama, mutanunge mutansuye saa sita. Ese umuntu ari kurya avuga nabi? Ese chéri kuri kurya wenyine? Gashishuka amenyo. Usuye saa sita ngo hey. Kimeze gusa. Njye reka mbabwize ukuri kumwe. Njye ndashaka kuzaca umuco wo kudahana. Umuco wo kujya musura abantu saa sita. Urumva? Mugacunga amasaha ageze yo kurya. Mukaza ngo mwiriwe, ngo mwiriwe, wowe watsuye saa tanu, uyobewe ko saa sita abantu barya. Wowe saa sita nishe kubwizeye mpamvu. Ibintu byo kuza musura abantu amasaha yo kurya ageze, urumva? Ntabwo ibi bintu ntabwo bihesheje Imana umugisha. Reka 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 reka. Igisambo. Reka. Gira inda. Se chéri uyu uri kurya ntabwo uhana abandi? Hanyuma se nicyo kiguteye kuza kunsura aya masaha? Njye ndumiwe, ndumiwe, ndumiwe. Ese chéri ni Ntabwo se ukuteye? uzubaka urugo wowe? Uzarunyubakira. Ntabwo uzubaka wowe urya gutyo. Ukima wowe, niwe se ubwo umwana wawe uzamura. None se nicyo kibazo? Impamvu nsanze uri kurya none wise kuhinduka? Reka nkubwize ukuri, aya mafunguro yanjye ya saa tumenye ko nta yawe yari ariho. Uri kumva neza? Ayawe nta yari ariho. Aya ni ayanjye, mba nayavunikiye. Ujye mujye muza, urumva? Nimba muza saa sita zigeze, mujye mwicara hasi mutone mbijye mureba, urumva? Buri gihe ariko naranabonera buri gihe mu nzu saa sita zigeze. Ngo saa sita zageze, ngo reka tujye kureba Rwaka, mba nababonye. Basa na chéri umuntu usanzwe uri kunywa igikoma utampaye, uzashobora wampaha n'iposhe ubwo? Uzasubire iwanyu cyangwa se uzashake abandi bantu mukundana. None se ubabwire, umuntu utabasha kumpa igikoma nsanze ari kunywa igikoma, ubu ngubu yashobora kumpa iposhe? Umva, n'undi munsi. Byagenze bite? N'undi munsi byagenze bite? Ntukongere kumpamagara. Hanyuma se wari uzanywe n'iki gikoma? None se ahubwo njyewe mfite ikibazo. Ahubwo ikibazo cyo uragifite, nawe urabizi ko ugifite. Oya. Ufite ikibazo mu mutwe kiri naturel, ahubwo ntabwo kizagusohoka. Niba uzanye umuntu uzanye n'igikoma se, urumva nta kibazo koko ufite? Ahubwo reka nkubwize ukuri, ukeneye muganga, ukeneye muganga. Ego mama. Aka kanya urahindutse. Mbo birahindutse. Kubera Ahubwo noneho birahindutse guhera aka kanya. Oya, birahindutse. Rwaka. Ah, ceceka, birahindutse. Ubu mwese noneho mbabura iwanjye. Si umwami. Oya, birahindutse, muri kumwe mbabura iwanjye. Rwaka, uri sérieux cyangwa uri gukina? Ndahera kuri chéri wanjye nkubita, ahubwo kugira ngo ubone ko biri sérieux. Kugira ariko ntabwo. Muhaguruke mumvire iwanjye. Chéri, haguruka umvire iwanjye. Nari nakurongora se? Haguruka va iwanjye. Oya, ahubwo Utangiye kwakwama narakurongora. Ahubwo ni amahirwe. N'undi munsi. Oya, kutangiye kwakama narakurongora. N'undi munsi. Ahubwo hari kuzandira mu nda. Genda we gasiha. Rwaka. Uretse kumva ko mubwira. Urambwira sha. Rwaka. Nubwo unyemye ariko ntabwo nakugira inama nka mugenzi wanjye, urumva? Iyo nama. Ntabwo igikoma cyaguteranya na chéri wawe. Reka reka. Ariko wabonaga kiriya cyobo chéri ajanye akicaza hano kugira ngo se afite inda ni icyobo. Iyo umusomyi wawe cyane yari kukimaramo. Yawe we, uriya umenye yuko njye muzi neza, urumva? Utanagira ngo buriya aje namuzi, niyo mpamvu ageze hano nkahita nishariza. Uri kumva? Uriya afite icyobo arohamo. Ndetse ubwo nguko waramukundaga uzi ko afite icyo. Rwaka, ntabwo byumvikana. No. Hari igihe ukunda umuntu utamu. Oh, Rwaka, nibyo biri kukugaruka. Ni ubusambo bwawe. Navuze. Ni ubusambo bwawe. Ni ubusambo bwawe rwose Rwaka. Reka ngo njye na ni ikintu yagiye kugira ngiye gukuraho. Wishisha biba biranga se n'ibyagutera bikaguteza n'indwara. Kandi nawe wakasore usigaye ufite inda mbi, usigaye ufite inda mbi. Reka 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 ba Usigaye ufite inda mbi. Ntawe ukurusha inda Rwaka. Inda yawe gutandukanye na chéri wawe. Mbo noneho nawe Yego, Rwaka. haguruka umvire wanjye. Rwaka, Oya, haguruka umvire wanjye. ndagusetse, ndagusetse. Reka nkubwire. Uzaseka ari mu kagenda. Nta nuko waje unzanye, nta nuko waje unzanye. Soko genda genda. Nta nuko waje unzanye. Genda genda. Yagiye, ariko nta nuko waje unzanye. Kagenda nawe. Genda kagenda inuzi. Iwanjye. Nerwa n'ingegera ziza zishaka no kunsahura na kariya kagabo k'amafuti gusa. Babavuze ko abagabo batoya banagira inda mbi gusa. Reka mve no hanze njye no mu nzu, aha mukanya wabona hasuhuje n'abandi.